Ese ko musuka, ko mugiye se? Emi, ko mugiye mana, ko mugiye? Eh? Ese bimeze bite? Nta mwanya dufite hano. Kubera iki se? Habaye iki se? Shayi, mwatse kuduhangayikisha koko. Nese ni iki? Ni ikihe kibazo gihari? Ni ikihe kibazo ko umeze gutyo? Uri gutinda. Umva. Chéri, tugende. Nose ni Utubabarire. ibiki? Ni birebire. Kubera iki se? Badusanze aha ngaha Tuzagusobanurira batwica. tugarutse. Bande saba? Mbese ntabwo wari uzi ko Anita yari amaze igihe baramufunze? Nari mbizi ko akingiranye. Ndamubohoye, ariko ibyo ari byo byose bari Eh, baradukuriye. muracitse. Yego, ahangaha urabizi ko bahazi, rero ntabwo dushobora kuba hano, ahubwo reka tugende. Shayi, muri Ubundi se kamarade ari hehe? Se twabahisha mu Kamarade ari hehe? Kamarade Nta telefone mfite, chéri wanjye nawe nta telefone afite. Sha, mwese Sinzi uko twabahisha mu muzatubona. nzu se basi. Ariko turagiye. Mwari se twabahisha mu nzu? Mama Iribagi, ni birebire, tuzababwira. Basi. Umva, ubwire kamarade uko byagenze, sibyo? Sha, Mama Iribagi, bye bye, tuzababwira. Cyavuvu, ese wange cyane cyavuvu, amafaranga barira tutabwira, murabyumva cyangwa ntabwo mubyumva? Amagambo ni abiri. Eh? Turi gushaka uwo bita Emile n'uwo bita Anita. Ngo ki? Subiramo, uvuze. Baherukana iminsi itarangiye. Uzi ko wagira ngo turi gukina nama? Muri kubona turi gukina nama? Ntabwo muri gukina. Hmm? Urabizi. Ntabageze ahangaha. Ntabwo bigeze bahagera, bashize iminsi 3. Eh. Vuga, uravuga. Ni ukuri kose. Ubwo nibyo mutima mumena hasi. Izina ry'Imana, baba bari hano, Imana yo mu ijuru yandika Imana. Ntabwo Ntaba twababeshya. Nitubabona. Nimwabona mutwice, nta kibazo. Mutwice, mutwice. Yes boss. Ntabari hano, ariko biragaragara ko banyuze hano. Tugende. Mugiye kubura ubuzima bwanyu. Bakunze b'inzira n'umusanda bashuje umuriro hose, mwamaje kubona ko ibintu kimwe mwamaje kubona ko ahangaha uwo bita Eminence na Anita bakomeje guhunga, ndetse bakomeje guhunga ari ndetse na wamwicanye. Ngo munye kwanga uwo bita ari na wamwicanye, bakomeje guhigana Anita cyane ndetse na Emile. Ese none baza kuba byagenda gutanga Emile ndetse na Anita bari bwaze kuba babasha gucika? Nabizi ko nawe usigaye amatsiko menshi, kandi nawe usigaye baza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kubona ko amatsiko, kandi ngiye kubona kugira ibintu byinshi bigiye kuba byakurikira muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Niba ugeze ahangaha bwa mbere, nyamuneka ukaba turakanda subscribe, reba hasi hano subscribe, noneho ugerageza kandi urangiza ubashe no kuba wajya muri comment, ubashe kuba wasigamo igitekerezo cyawe kugira ngo ibintu bishobore kuba byakomeza kugenda neza cyane. Kuko ndabizi ko ari benshi mwasigaye amatsiko, kandi ari benshi mwasigaye amatsiko ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kuba nabamara amatsiko, ngiye mugiye kubana yita Tiki Breze, aho nguhaye ikaze. Niba wasigaye amatsiko menshi, kandi nimba niba wasigaye wibaza ukuntu bigiye kuba byagenda muri ino filime Inzira y'Umusaraba, wasigaye bavuga ati: "Ese noneho Eminence na Anita bari bwaze kuba bacika?" Byose ngiye kubona kubwira, kandi ngiye kubona kubwira agashyo bita Emile akoreye ari ndetse n'uramwica. Ngiye kubona kubwira uwo bita Emile agashya abashije kuba yakora, kandi ndabizi ko nawe karaza kuba kagushimisha, kandi karaza kuba kagutungura cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda gute kanga uwo bita Emile ndetse na Anita biyemeje kujya ahantu kure cyane bakajya kwibanira? Ese bizabahira, bizabakundira? Nawe ndagira ngo ujye muri comment, ubashe kuba wagira ijambo rimwe ubabwira kugira ngo bakomeze gukomeza guhangana n'ibiza kubatandukanya byose, babahangane nabyo. Rero ndagira ngo nawe unyarukire muri comment, wandikemo ijambo "amen", utwereke ko nawe wizeye Imana, kandi wizeye yuko Imana izatuma Emile ndetse na Anita bagumana, kandi nta kintu na kimwe kizabatandukanya, cyane yuko hari umuntu wavuze ati: "Icyo Imana yateranyije nta n'umwe ubasha kuba wagitandukanya." Nimba nawe kuko ubyizere yuko icyo Imana yateranyije nta muntu wagitandukanya, ndagira ngo nawe ujye muri comment, wandikemo "amen, amen", utwereke yuko nawe wizeye Imana, kandi wizeye ko Imana izakomeza kurinda urukundo rwa Anita ndetse na Emile, kuko muri kubona ko abarugwanya ari benshi. Ndetse ahangaha mwaje kubona ko ahangaha bita Ari ndetse n'abamwicanye bafite gahunda yo kuba bafata Emile, ubundi bakamwica, ubundi bagatwara Anita. Ese ibi bintu arari gukora bizamugwa amahoro? Ibi bintu arari gukora bizarangira gute? Nawe nicyo kintu ukomeje kugenda wibaza, uvuga ati: "Se noneho Are bizagenda gute?" Areka akomeje guhiga Anita cyane, ndetse Are afite gahunda yo kuba yakwica Emile, biraza kuba. Byagenda bite? Dore ko twamajije kubona ko ahangaha bita Nyirantambara ndetse na Fabiola na Rugengo bose bafite ubwoba bwinshi cyane, bari kwibaza ikintu kigiye kuba cyakurikiraho Anita naramuka acitse burundu. Angira ngo ubonye ko ubwoba bwababanye bwinshi, ndetse ubwoba bagize ubwoba bwinshi cyane. Ese noneho bizagenda gute? Kanga twabona yuko ibintu bitoroshye kandi turi kubona ko ibintu bikomeje kuba byagorana cyane, ibintu bikomeje kuba byagenda bigaragaramo biri kugenda bitungura benshi, ndetse ari kugenda hagaragaramo udushya twinshi muri na filime Inzira y'Umusaraba. Mwabonye ko ahangaha bita Iribagiza nawe yamaze kuba yaba impumyi, ndetse afite ububabare bwinshi mu maso. Ese noneho bizagenda gute? Kanga aho bita ngo bita Cyusa akomeje kwibaza avuga ati: "Umuntu wabikoze yaragamije icyo? Umuntu wabikoze ninde?" Ese noneho Cyusa naramuka amenye yuko ari Fabiola wabikoze, naramuka amenye yuko ari Fabiola watumye uriya mwicanyi akajya kuba yatera ibintu Iribagiza mu maso, bizagenda gute? Noneho kangahe ibintu bigiye kuba byajya? Noneho kangahe navuga yuko ngo bita Cyusa agiye kuba yakora agashya gakomeye cyane, ndetse uwo bita Cyusa agiye kuba yatungura Fabiola. Murabizi ko ahangaha bita Cyusa iyo bakoze kuri Iribagiza, ngira ngo abonye ukuntu ahangaha bita Cyusa agira umujinya udasanzwe, ndetse ngira ngo ubona yuko akora n'ibintu byinshi atabitekerejeho. Ese naramuka amenye yuko ibi byose byabaye ari Fabiola wabigizemo uruhare, bizagenda gute? Noneho kangahe ibintu bigiye kuryoha? Ngira amabwire ko rero nimba nawe ukomeje kwibaza uvuga ati: "Iribagiza azakira?" Ukomeje kwibaza ati: "Iribagiza bizagenda gute se? Iribagiza ko yabaye impumyi?" Ndabizi ko ari benshi byababaje, ndetse ari benshi byateye agahinda gakomeye cyane mukimara kubona ko Iribagiza yabaye impumyi. Ndabizi ko ari benshi byababaje cyane, ndetse abenshi mwasigaye mubyibazaho cyane muvuga ati: "Se noneho bizagenda gute?" Gusa ndagira mbwiye ko ahangaha bita Iribagiza agiye kuba yakongera guhumuka, ndetse agiye kuba yakongera kureba, kubera yuko ahangaha navuga ko dogiteri agiye kuba yamuzanira umuti. Niba koko wishimiye yuko dogiteri yazanira umuti Iribagiza, ubundi Iribagiza akabasha kuba yakongera kureba, ndagira ngo unyarukire muri comment ugire ijambo rimwe ubwira dogiteri kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho kuryoha, kandi nimukomeze kutwereka yuko namwe mudukunda cyane kandi mwakomeje gukurikirana ino filime Inzira Musaba. Ko nababwira yuko ahangaha mwabonye ko igeze iryoshye cyane, kandi aho benshi mukomeje kugenda mwifuza, ndetse aho benshi muri kubona mugatungurwa cyane. Ngira ngo muri kubona ko ibyo benshi mwe mwiteze, ndetse ibyo benshi mwe muteguye mutangiye kuba mwabibona. Ese noneho ahangaha bita Emile ndetse na Anita bazabasha kuba bacika? Nawe nicyo kintu ukomeje kubaza, kandi nawe nicyo kintu ufitiye amatsiko menshi. Gusa ndagira ngo ko noneho ahangaha mugiye kuba mwabona yuko ahangaha bita Emile agiye kuba yakora agashya, ndetse agiye no kuba yatungura Are cyane. Ese noneho arari bwaze kuba yabyitwaramo gute? Ko navuga ko ahangaha Are nawe bagiye kuba bamukorera agashya gakomeye cyane. Twikomereje, mwamajije kubona ko ahangaha noneho ibintu bitoroshye. Mwamajije kubona yuko ahangaha bita mama Iribageza nawe akomeje kuba yavuga ati: "Ngomba kuba najya kwa Rugema, ngomba kuba najya kurebana na Rugema, ubundi nkamubaza ibibazo." Ese noneho ahangaha ahantu mama Iribageza ashaka kuba yakwishora azavayo amahoro? Ko twabonye yuko Rugemwa nta mutima agira, kandi ko twabonye yuko Rugemwa ari umugome mubi cyane. Ese noneho bizagera gute? Kanga mama Iribagiza yari haze, mama Iribagiza yanze kuba yakumvira kamarade ndetse n'umugore we, yanze kuba yabumvira, ari kumubwira ati: "Ntuzajyeyo kuko Rugemwa agiye kuba yajya mu rukiko." Agusanga mama Iribagiza ntabwo ashaka kuba yabyumva, ntabwo ashaka kumva ukuntu Rugemwa agiye kuba yajya mu rukiko, kandi ahangaha mama Iribagiza yifuza kugira ibibazo amwibariza. Ese noneho bizagenda gute? Kanga Rugemwa agiye kuba yajya mu rukiko, noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Noneho ino filime yacu ko igiye kuba yagana ku musozo, kuri benshi mufite amatsiko, ndetse kuri benshi mukomeje kugenda mwibaza muvuga ati: "Se noneho Rugemwa ibyo bizagenda gute? Rugemwa ibyo bizarangira gute?" Anagira ngo ko noneho ahangaha Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza, ndetse Rugemwa agiye kuba yafungwa. Ese nawe urabyishimiye yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza? Ese nawe urabyishimiye yuko Rugemwa ndetse na Fabiola bajyanwa muri gereza na Nyirantambara baganirwa ibyaha byose bakoze? Nimba koko nawe ubyishimiye koko by'ukuri, ndagira ngo ubashe kuba wajya muri comment tubwire: urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ujya muri comment tubwire, wumve utubwire imyaka wumva wakatira Rugemwa. Ubaye uri umucamanza uri gucira Rugemwa urubanza, urumva Rugemwa bamukatira imyaka ingahe? Ndetse na Nyirantambara ndetse na Fabiola, urumva babakatira imyaka ingahe muri gereza? Ese yaba habaye hari igihano cy'urupfu, Nyirantambara ndetse na Fabiola na Rugemwa, urumva bakwiye icyo gihano? Nawe jya muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo ukomeze kutwereka ko nawe dukurikiye, kandi ukomeze kutwereka yuko nawe uri kumwe natwe 5 kuri 5, kandi nawe ukomeje kwifuza yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza, kandi nawe ukomeje kugenda ukunda ino filime Inzira y'Umusaraba. Ko muri kubona ko ibintu bitoroshye, kandi muri kubona ko ino filime yacu ikomeje kugenda igana iryoshye cyane, ikomeje kugenda igana ku musozo. Ese noneho bizagenda gute? Kangaha ibintu bikomeje kuba byaryo, ndetse ibintu bikomeje kuba byagaragaramo ari ibintu biri gutungurana, biri gutungura benshi cyane. Mwamaze kubona kango bita Isimbi nawe ibintu bitoroshye. Mwamaze kubona ko Isimbi yamaze kuba yajya gucuruza agataro. Ese noneho bizagenda gute? Ubuzima Isimbi yese maze abasha kuba yabushobora? Agira ngo muri kubona yuko ubuzima nta bara bugira, ubuzima burahinduka, ku isaha n'isaha bwahinduka. Angira ngo Isimbi muramuzi ukuntu yari umutesi, ngira ngo Isimbi muzi ubuzima bw'ukuntu yari abayeho. Gusa muri kubona kanga ubita Isimbi noneho yatangiye kuba yafunguka mu mutwe, ndetse Isimbi atangiye kuba umuntu muzima. Ngira ngo uri kubona kanga Isimbi yatangiye kuba yajya gucuruza agataro. Ese bizagenda gute? Kanga Isimbi ari kuba mu buzima atigeze abamo, ndetse Isimbi ubuzima ari kubamo atigeze abubaho nari mu buzima azabasha kuba yabushobora? Ese nurumva. Ese nawe urumva ibintu Isimbi yakoze ari byo? Nawe jya muri comment tubwire nimba koko nawe wumva yuko ibintu Isimbi yakoze koko ari byo. Jya muri comment ubashe kuba wagira ikintu ubwira Isimbi kugira ngo twereke ko nawe ushyigikiye Isimbi kandi wifuza yuko Isimbi yaguma kuguma muri buzima, ubundi akarera umwana we neza cyane, yuko anga Isimbi yanze kuba yatanga umwana we. Ndetse Isimbi yabwiye Rugema ati: "Sinshobora kuba natanga umwana wanjye, umwana wanjye nzamunambaho kugeza igihe cyose nzaba aho nzajya hose azagenda nanjye, icyo nzarya azajya icyo." Gusa muri kubona kanga wita Isimbi akomeje kugenda agwanira intsinzi, akomeje kugenda agwanira umwana we cyane. Ese noneho bizagenda gute? Isimbi azakora iki? Ese ubaye uri Isimbi wababarira Cyusa? Ubaye uri Isimbi urumva wababarira Cyusa? Dore ko ibi byose ari Cyusa ndetse n'umuryango we wose wamuteye ibi byose. Nyabonye ko ahangaha Cyusa ndetse n'umuryango we bifuje kuba bafata umwana we bakamujyana, bakamwaka, ubundi bakamutwara muri Amerika. Gusa ahangaha wita Isimbi yarabyanze. Rero ibi byose Isimbi ari gucamo, navuga ko ari Cyusa ndetse n'umuryango we babiteye. Ese nawe urumva Isimbi ibintu ari gukora ibyo? Urumva Isimbi akwiye kuba yababarira Cyusa? Nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho kurya, kandi nawe ukomeze kugenda utwereka yuko nawe uri kumwe natwe kandi dukurikiye 5 kuri 5. Twikomeje, nkomeje kubona kangaho bita Rugemwe ndetse na Fabiola ubwoba bwabatashye. Ngira ngo ubonye ko ubwoba bwabishe, ngira ngo ubonye ko ahangaha byabacaze, ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Fabiola ubwoba bwamutashye, ndetse afite ubwoba bwinshi, afite ubwoba yuko arari bwaze kuba yamwisha cyane, yuko ari yabwiye Fabiola na Nyirantambara, yabwiye Fabiola na Nyirantambara ndetse na Rugemwe ati: "Anita naramuka atabaye uwanjye nzabica, kandi njyewe uzabica nzahera kuri Fabiola ndasa." Izo nabo bizagenda gute kango bita Fabiola ndetse na Nyirantambara bafite ubwoba bukomeye cyane, bafite ubwoba yuko arari bwaze kuba yagaruka akabasha kuba yabica, kuko bafite ubwoba yuko ahangaha Anita ari bwaze kuba yabasha kuba yacika. Ese nawe uri kumva yuko Anita ndetse na Emile bari bwaze kuba bacika? Nagira ngo nabo basegere kandi wizere yuko Imana iri bwaze kuba yafasha ubundi bagacika babicanyi, cyane yuko twamaze kubona kangaho bita Are wagira ngo yafashe GPS ayishyira kuri Anita. Ngira ngo ubonye ko yagiye areba kuri telefone avuga ati: "Ndabona batakiri hano." Gusa bakati hanga ikigaragara nuko ahangaho bita Are yafashe GPS akayishyira kuri Anita. Urumva ko ahangaha noneho ibintu bitoroshye, urumva ko ahangaha noneho ibintu bikomeje kuba byagorana cyane. Ese noneho bizagenda gute kangaha? Amatsiko abaye menshi, ko amatsiko yabishe, ko amatsiko musigaranye ari menshi, ndetse musigaye mufite ubwoba muvuga ati: "Se noneho Anita ndetse na Emile bizagenda gute?" Noneho kangaha ibintu bitoroshye, kangaha ibintu bikomeje kuba byagorana, ko wagira ngo Are ni gatumwa. Ngira ngo abonye kwanga arari kwizirika cyane, ndetse arameze nka super glue, akomeje kwizirika kuri Anita. Gusa twabonye kwanga Anita atamukunda, ndetse Anita yavuze ko atazigera akunda ari uko byagenda kose. Ngira ngo mvishe kango bita Emile, Anita yabwiye Emile ati: "Uko byagenda kose, bamfata bakanshyiramo n'umuriro, banshishamo amasasu 1000, sinzigera nkwanga, sinzigera ntandukana nawe, nzaguma ngukunde." Ese noneho bizagenda gute kanga Are nawe yiteguye kuba yatandukanyisha Anita ndetse na Emile, yiteguye kuba yabatanya? Bizamukundira? Biraza kuba byamushobokera? Ko twumvishe ko ahangaho bita Anita yavuze ati: "Niyo bamfata bakandasa amasasu nk'100, sinzigera nkwanga, nzaguma ngukunda." Ese noneho bizagenda gute kangana Are nawe yashishikaye, ko navuge ko Are nawe yifuza kuba yakwica Emile kugira ngo Anita abashe kuba yamukunda? Bizagenda gute? Ese iyi migambi ya Are izabasha kuba yakunda? Nawe ufite amatsiko menshi kandi nakomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa nagiye kubona noneho agace kagiye kuza ari umuriro, ndetse kagiye kuza ari n'uburyohe gusa, ndetse mugiye kuba mwasobanukirwa neza ino filime nzira n'umusaraba bitsize byinshi muri kwibazo byose, mugiye kuba mwasobanukirwa kandi mugiye kuba mwashira amatsiko cyane yuko ino filime yacu iri kugenda igana ku musozo. Rero ngiye kuba nakwereka agafilime kaza kari kugenda gaca ibintu muri ino minsi, dore ko ku bantu mukunda Emile ndetse na Kamande, ndagira mbabwire ko ino filime nabo babashije kuba bayigaragaramo. Nimba nawe koko uyikunda by'ukuri, kandi nimba nawe koko wifuza kugira ngo ukomeze kugenda ukurikirana filime nyarwanda, ndetse wifuza gukomeza gukurikirana filime iryoshye cyane nk'iyi ngiyi, ndagira ngo umanze uyirebe, nurangiza unyarukiye kuri YouTube channel yitwa Kamarade Films, ubashe kuhakanda subscribe kugira ngo umunsi yasohotse izabashe kuba yakugeraho. Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko tubateguriye filime zagiye zikundwa hano mu Rwanda nka Gira Amata, Intare y'Ingore ndetse n'Inzira y'Umusaraba, Amazing Film Production yongeye kugutegurira filime y'akataraboneka yitwa Urw'Ibanga. Ni filime ivuga ku mugabo w'umukire witwa Kamarade, ufite urugo rwiza ndetse n'umugore mwiza. Gusa ikibazo gihari, ntabonera umwanya umugore we kubera akazi kenshi. Reka nze mpite mbikoherereza. Nongeremo iki? Ntacyo, reka nze mbikore. Yes sir. Wow. Ese umugore wa Kamarade arakomeza kubyihanganira? Kugira ngo ugende yivanze hano. Ku rundi ruhande, Emile ni murumuna wa Kamarade, amwishyura kaminuza ndetse icyo ashaka cyose arakimuha. Gusa umugore wa Kamarade atangiye kumukunda. Urabona ibintu ukoze? No, ntabwo ayo makosa nayakora. Eme, please. Sinshobora, please, no. Oya, ntabwo ibintu nabikora, please. Wanyumvishije, Emi? Ayiwe, Emile birangiye atsinzwe, yemeye kuryamana n'umugore wa mukuru we. Ese murumuna wa Grace kamenye karyamana na Emile arabivuga? Uca inyuma mukuru wawe, nk'uwo mukuru wawe aje agasanga mwahuje urugwiro kandi umaze kwigira inshanutsi. Wapfuye yarihuse. Ese kamarade we namenye yuko murumuna we asigaye aryamana n'umugore we bizagenda biti? Ntuzacikwe n'iyi filime, ni kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwa 9 kuri channel yitwa Kamarade Films. Twayipininze muri comment, gerayo ukore subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu kuyireba. Urwibanga. Igenda kuba yagana ku musozi cyane yuko navuga ko Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwa ibyo yahishe imyaka myinshi, Rugemwa ibyo yanze ko bimenyekana byose bigiye kuba byajya ahagaragara, cyane yuko navuga ko polisi igiye gutangira kuza gukoraho Rugemwa iperereza, bagiye gutangira kumukoraho iperereza, bakamenya buri kimwe cyose, ndetse bakamenya byose, bakamenya n'urupfu rwa papa Iribagiza, bakamenya ibintu byose uko byagenze, bakamenya n'imitungo yo kwa Iribagiza ahantu iri. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki? Rugemwa ari bwaze kuba yabigenza gute? Rugemwa ari bwaze kuba yahungira, cyane yuko navuga ko ahangaha musaza wa Iribagiza namara kumenya amakuru yuko Iribagiza amajije kuba yahuma, ugiye guhita ubona umujinya wa musaza wa Iribagiza, ugiye guhita ubona umujinya wa Rurangirwa, ugiye guhita ubona ko Rurangirwa agiye gutangira gushyira imbaraga mu bintu byo kwa Rugemwa, ndetse agiye gutangira guhiga Rugemwa hasi no hejuru, amubaza impamvu bafashe Iribagiza ubundi bakamuroga. Ese noneho bizagenda gute nibimenyekana yuko biriya byose ari Fabiola abikoze? Nibimenyekana yuko ari Fabiola abikoze, noneho bizagenda gute ko navuye kwa ngaha Fabiola nawe ibyo biraza kuba birangiye? Mbere yuko dukomeza nagira ngo nkwibarize akabazo gatoya cyane. Ese wowe ubaye uri umucamanza, wowe ubaye uri gucira Rugemwa urubanza, urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe? Jya muri comment nawe utubwire imyaka wumva wakatira Rugemwa ndetse na Fabiola ndetse na Nyirantambara, utubwire imyaka wabakatira ubaye uri umucamanza, ukavuga ati wenda bakatiye imyaka 10 cyangwa bakatiye umwaka umwe. Ese urumva bakwiye kuba bakatirwa imyaka ingahe? Ese bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu? Nawe jya muri comment utubwire igihano wumva waha Rugemwa kugira ngo nawe abashe kuba yakwishyura ibyo yakoze byose, kuko muri kubona ko ahangaha Rugemwa nta keza, kandi muri kubona ko Rugemwa yakoze ubugome bukomeye cyane bw'indengakamere, kandi muri kubona ko yiteguye no kuba yakora ibindi byaha byinshi. Ese noneho bizagenda gute? Rugemwa azafatwa? Rugemwa ibyo bizagenda gute? Rugemwa ibyo bizarangira gute? Mbere cyane filime igiye kuba yaca ibintu, ndetse ku bantu mukunda filime nyarwanda ni nayo ntigucike. Ni filime nziza cyane igiye kugaragaramo abarijeti muri filime nyarwanda nka Rugemwa ndetse Fabiola ndetse na Nyantambara, bose bagiye gutangira kugaragara muri ino filime. Nyarwanda ntukwiye gucikwa n'iyi ngiyi. Ubu noneho Bonflix yabateguriye filime idakwiriye gucikwa yitwa Ntibavuga Barababara. Iyi filime iragaragaza ubuzima butavugwa burimo ibikomere n'amarira y'abana batotezwa n'abakababereye ababyeyi. Iyi filime kandi izagaragaramo abakinnyi bamaze gufata imitima ya benshi muri sinema nyarwanda barimo Fabiola, Rugema, tutibagiwe na Mr Rwiri. Iyi filime irasohoka vuba ikazajya inyura kuri YouTube channel ya Bonflix. Ntukwiye gucikwa n'iyi filime, ndakurahiye. Ngira ngo nawe wamajije kubyumvira ko yuko ari filime nziza ndetse ari filime igiye gutangira gucishwa kuri Bonflix. Niba rero ushaka kugira ngo urebe ino filime kandi ushaka kugira ngo uryoherwe na sinema nyarwanda, ngira ngo unyarukire kuri Bonflix ukane subscribe kugira ngo umunsi ino filime yasohotse uzayibone mu ba mbere. Twikomeje, mwamajije kubona ko ahangaho bita Iribagiza ibintu bitoroshye, mwamajije kubona ko Iribagiza yamajije kuba yaba impumyi. Ese noneho bizagenda gute? Iribagiza azakira? Niba rero koko wizeye yuko Iribagiza azakira ndetse ukaba wizeye yuko Imana izakora ibitangaza ubundi Iribagiza kongera kuba yareba, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen, utwereke ko nawe wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izakora buri kimwe ndetse Imana izatabara Iribagiza, Iribagiza kongera kuba yabona amaso, Iribagiza kongera kuba yareba, dore ko twabonye ko ahangaha byose ari Fabiola biteguye, ndetse ari na Fabiola wohereje uriya mwicanyi akajya gutera Iribagiza biriya bintu mu maso. Ese noneho bizagera gute? Twamaze kubona kango bita mama Iribagiza yatangiye kuba yabwira uno mugore wa Kamarade ati nawe uri umwanzi wanjye, nawe uri ufatanyije na Rugemwa, nawe ntabwo njya nkwizera kuko nawe ushaka uri kuneye ushaka kugira ngo ugende ubwire Rugemwa buri kimwe cyose. Ese noneho bizagenda gute ahangaha ko twamaze kubona ko mama Iribagiza atari kwizera uno mugore wa Kamarade? Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda bite? Ese noneho mama Iribagiza ko akomeje kwanga umwana we Bruno bizagenda gute? Ese uri kumva mama Iribagiza akwiye kuba yaguma kwanga umwana we? Urumva mama Iribagiza akwiye kuguma kwanga Bruno? Ese Bruno yaba afite ikihe cyaha ku buryo ahangaha mama Iribagiza akomeza kumwanga, ndetse mama Iribagiza asigaye amubona akabona yuko ari Rugemwa? Urumva ko ahangaha ari ikibazo gikomeye cyane, ndetse ari n'ikibazo urumva ko ahangaha mama Iribagiza ashobora kuba afite ihungabana rikomeye cyane rituma abona umwana we yanagize akabona yuko ari Rugemwa, akabona ari amaraso ya Rugemwa ari kumutemberamo. Urumva ko ahangaha ari ikintu gikomeye. gakomeye cyane. Ese noneho bizagenda gute? Mama Iribagiza azongera kuba yabona Brina amubone nk'umwana we, no kugira ngo amubone nk'umwanzi we, Rugema azongera kumubona amubone nk'umwana we. Ndabizi ko nawe iki kintu uhora usengera, ndetse nawe aricyo kintu uhora ufitiye amatsiko menshi. Gusa ugiye kubona ko ibintu bigiye kuryoha, kandi ugiye kubona kanga wita mama Iribagiza agiye gutangira gukunda Brina. Ugira ngo kanga mama Iribagiza yavuze ati sinzigera njya mu rukiko na rimwe Brina akiri ahangaha. Ese mama Iribagiza yabashaka gukora iki Brina? Urumva kanga mama Iribagiza afite urwango rukomeye cyane, ndetse asigaye yanga umwana we Brino, ku buryo asigaye amubona akabona yuko ari Rugemwa. Urumva kanga mama Iribagiza aramutse abonye Brino impande ashobora kuba yanamwica. Ese noneho bizagenda gute kanga ibintu bigiye kuryoha noneho kangaha? Navuga ko imigambi ya Fabiola yose yari yapanze yo kuba bagira ngo bagire gutya bafate Emile, ubundi bamubeshyire yuko yafashe umukobwa ku ngufu, navuga ko byose bigiye kurangira, dore ko ahangaha navuga ko bita Emile agiye kwiberaho mu buhungiro, ndetse agiye kujya kwibana na Anita kure cyane. Bagiye kujya kubana nta muntu n'umwe ubatesha umutwe, ndetse bagiye kuba bahunga, ku buryo ahangaha bita arazamushaka, ndetse na Fabiola ndetse na Nyantambara bazashaka Anita bakamubura. Ese noneho bizagenda gute kanga navuga ko bita Anita yakinye Rugemwe ndetse na Ari yabakinye agakino keza cyane? Ngira ngo abonye ko ahangaha bita Anita yari yemeye yuko agiye kuba yabana na Ari, ndetse buri kimwe cyose bambwiraga yari yakemeye, ubona ko ari guseka, bazi ngo wenda ibi byo bambwiye byose yabyemeye. Ngira ngo ubonye ko ahangaha yabwiye arati nagukunze, nzajya kubana nawe. Ngira ngo ubonye ko byose ahangaha bita Anita yari ari gukina agakino keza cyane, ndetse Anita yakinye umukino mwiza cyane wo kugira ngo abeshye Rugemwe ndetse na Fabiola, ubundi bakamwemera kuba bamuha freedom agasohoka hanze. Ngira ngo wese ubona ko ahangaha yari wagira ngo yari yapanze n'uwo bita Emile. Navuga ko ahangaha ari agapangu bose bapanze. Ngira ngo navuga ko atari ibintu byahuriranye, kuko ahangaha navuga yuko ahangaha bita Emile ndetse na Anita bari babipanze yuko Anita agomba kuba yakwemera buri kimwe cyose kugira ngo babashe kuba bamurekuza, ubundi azaze kuba yamukikisha. Ese noneho bizagenda gute kanga mwamaze kubona ko ibi ari byiza cyane? Mbere yuko dukomeza, nagira ngo manze wumva aka karirimbo uwo bita Anita ndetse na Emile baririmbye, wumva yuko bari kuvuga ati ndagukumbuye nawe ndagukumbuye. Wumva yuko ari akaririmbo keza cyane, ndetse ubona yuko ari akaririmbo abaririmbaga bose kabavuye ku mutima. Ndaza nyuma y'aka karirimbo dukomeza tureba ibigiye kuba byakurikiraho, ndetse tureba n'igitangazo kigiye kuba cyaba, Iribagiza akabasha kuba yakira amaso. Ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Ngira ngo nawe uri kubibona yuko ahangaha ubita Emile ndetse na Anita bishimye cyane. Ngira ngo uri kubona ko ibyishimo byabasanze. Ese noneho biraza kuba byagira gute? Biraza kuba byabaga amahoro, cyangwa ahangaha ubita Anita bari bwaze kongera kumufata cyane, yuko ahangaha Anita noneho yongeye gusubira kwa Rugemwe atakongera kuhacika, atakongera no kuba yasohoka cyane, yuko ahangaha ubita Rugemwe ndetse na Fabiola baba bamaze kubona yuko ahangaha uno mukobwa ngo ni Anita, ibintu byose babwira baba babeshya, batakongera kuba banamwizera, batakongera kwizera yuko koko ibyo ari kubabwira ari ukuri. Ngira ngo mwumvishe ko ahangaha ubita Anita yabwiye kamarade ati, abwiye Emile ati icyo nzakora cyose cyaba cyose nzaguma ngukunde, niyo bafata bakashyira muri uno muriro, ndetse niyo bamfata bakandasa amasasu nk'igihumbi, njye nzaguma nkwikundire, nta kintu kizantandukanya nawe. Ese urukundo rwabo nawe urarushyigikiye? Nawe ndagira ngo ujye muri comment rugire ijambo rimwe ubabwira, kugira ngo tureke ko nawe urukundo rwabo urashyigikiye, kandi nawe wizeye yuko bazabana, wizeye yuko Imana izaguma kubashyigikira mu rukundo rwawe. Mwamajije kubona ko ahangaha ngo bita Isimba atangiye kuba yashira, yatangiye kuba yatekereza ku byabaye byose, atangiye kubona yuko ibyo yakoze byose atari byo, ndetse atangiye kumera nk'aho ari kubyicuza, atangiye kubona yuko ibyo bamubwiraga byose atangiye kugenda abibona. Ese noneho bizanye gute? Twamaze kubona ko ahangaha bita Isimbi yahisemo kuza kwibera umuhinzi, no kugira ngo atange umwana we. Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Isimbi yaje kuba yajya kwibera ahantu mu cyaro kugira ngo abashe kuba yarinda umwana we. Ese ibi bintu Isimbi yakoze nibyo? Ibi bintu Isimbi yakoze azabishobora? Ese Isimbi guhinga azabasha kuba yabikora? Dore ko twabonye ko ahangaha Isimbi ibintu byo guhinga atigeze abikuraho, ndetse ibintu byo guhinga atigeze abimenyera. Ese noneho bizagenda gute? Ibya Isimbi bizarangira gute? Ese noneho Cyusa we namara kumenya yuko Isimbi yagiye mu cyaro ndetse abayeho ubuzima bubi cyane, bizagenda gute? Ese Isimbi azababarira Rugemwe ndetse na nyina Ntambara, azabasha kuba yabaha imbabazi? Ese ubaye uri Isimbi, wababarira Rugemwe na nyina Ntambara, ukabaha imbabazi, ukabababarira? Nawe ujya muri comments tubwire, kugira ngo ukomeze kutwereka yuko wadukurikiye, kandi ukomeze kutwereka yuko nawe ukunda ino nzira, ukunda ino filime Nzira y'Umusaraba, kandi nawe koko uyikurikirana umunsi ku munsi, kuko muri kubona ko ibintu byatangiye kuba byageraho biryoshye cyane, si ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko turi kubona kwa ngo bita Anita, turi kubona kwa ngo bita Anita ndetse na Emile ibintu byaryoshye, turi kubona kwa ngo bita Anita ndetse na Emile biyemeje kuba bakwibanira. Ese bizagenda gute? Ibi bintu bapanze bizacamo? Ese Imana izaguma kubarinda? Nawe ndabizi ko nawe aricyo kintu ufitiye amatsiko, ndetse kandi nawe aricyo kintu ukomeje kuba wakwibazaho cyane cyane, yuko navuga ko ngo wita Are agiye gushyiraho abicanyi bagomba guhiga Emile, ndetse agiye gutanga itegeko rivuga ati Emile nimuramuka mumufashe muzahite mumwica, nta yindi bivugano, muzahite mumwica. Ese noneho Emile azabasha kuba yacika? Emile azabasha kuba yacika aba bicanyi bagiye kuza kumuhiga, bagiye kumuhigana na Anita? Bizabasha kuba byakunda? Urumva ko noneho ahangaha hari ibintu bigiye kuryoha, noneho urumva ko ahangaha.